bavandimwe nshuti twongeye kubasuhuza imana ibahe umugisha ubushize uko mubyibuka twaganiriye ku ndwara ya diabete twavuze amateka yayo tuvuga ibimenyetso byayo tuvuga ukuntu yandura tunayisoza tuganira ku buhamya bw'umuntu umwe wabashije gukira diabete imana igahabwa icyubahiro nkuko bisanzwe rero muri kumwe na pharmacien Muzora Viera uyu munsi nkaba nahisemo ko tuganira ku kintu abenshi bakunze kwita umuvuduko ukabije w'amaraso cyangwa hypertension cyangwa hypertension mu ndimi z'amahanga ubwo rero kugira ngo abantu barusheho kubyumva neza nasanze ari ngombwa ko twakoresha ibyo bita slides abantu bakabasha kubisoma hanyuma bakaba babasha gusobanukirwa kurushaho tugenda tubireba ibyo tugenda tuvuga ubwo rero uzagira ikibazo azambaza natwe tuzamusubiza ariko noneho reka tuganire munabireba nkuko narimbi babwiye rero tujye kuganira ku ndwara igwawe n'abantu benshi ndetse benshi batanabizi ariyo bita hypertension cyangwa imbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso abandi bayita umuvuduko ukabije w'amaraso hari intego nifuje ko twaganiraho intego ya mbere ni ukumenya icyo hypertension ari cyo n'amoko yayo icya kabiri ni ukumenya igitera iyo ndwara icya gatatu ni ukumenya ibimenyetso byayo icya kane ni ukumenya ukuntu imiti dufite ya kizungu cyangwa ikorerwa mu nganda ibasha gutuma wenda umuntu yongera iminsi akabana n'iyo ndwara ntimwice vuba akabasha kuyigenzura ariko none tuzanareba ni ubuhe buryo noneho bakoresha igakira tubone n'ubuhamya bw'abantu bakize n'ukuntu bakize ariko uyu munsi nivuje ko twareba izi ngingo ebyiri za mbere tumenye hypertension icyo ari cyo amoko yayo tunamenye ikitera ibyo ngibyo ubutaha nibwo tuzakurikiza zino ngingo eshatu imana nibyemera ikanabidushoboza kugira ngo wenda tubashe kuvuga ko kuri indwara ya hypertension twabanza tukaganira ku rungano nyamaraso ukuntu amaraso atembera mu mubiri urwungano nyamaraso rugizwe n'ibintu bitatu by'ingenzi ikintu cya mbere ni umutima umutima mu by'ukuri niba ushaka kumenya umutima wawe ukuntu ungana urafunga igipfunsi iki gipfunsi cyawe ni ko umutima wawe ungana bibiri bya gatatu biri ibumoso kimwe cya gatatu kiri iburyo ni ukuvuga umutima wawe ni igipfunsi ungana nk'igipfunsi washyira mu gituza cyawe bibiri bya gatatu bikajya ibumoso kimwe cya gatatu kikaguma iburyo ikindi navuga ni uko umutima ubasha gupompa cyangwa gusunika amaraso menshi ku buryo buri munota litiro eshanu z'amaraso zibasha gupompa cyangwa gusunikwa n'umutima ubwo ni litiro ibihumbi birindwi magana abiri buri munsi ikindi twavuga ni imitsi y'amaraso niba muri kuyibona hano hari iyo mubona y'ubururu iyi mitsi niyo bita imigarura naho iyi mituku ivana amaraso mu mutima niyo twita imijyana kujyana ijyana amaraso yavana mu mutima ni ukuvuga mu gifaransa cyangwa mu zindi ndimi bavuga veni ni iriya mitsi izana amaraso mu mutima aritere cyangwa arteries ni iriya ivana amaraso mu mutima uburebure bwayo ni miremire cyane uteranyije uburebure bwayo ushobora kugera ku byo bita miles 1600 ugereranyije ni nka kilometero 1907 gutyo 1907 kilometero z'imitsi imitsi y'amaraso urumva ni imitsi myinshi ijyana amaraso ikayakwiza umubiri wose igizwe n'imijyana nk'uko nari mbivuze ikagirwa n'imigarura ariko nk'uko mubibona
iyo bigeze hirya aho imitsi irangirira hari byo bita capillaire cyangwa capillaries angaha niho amaraso mabi na meza abisikanira amaraso akize kuri oxygene akabisikana n'amaraso akize kuri gaze carbonique cyangwa carbon dioxide amaraso rero yo wenda twanza tukamenya amaraso amaraso nayo nicyo kintu amaraso murayumva ni ikintu kigisukika liquid gisukika kirimo amazi ariko kikabamo n'intungamubiri nyinshi kikabamo ibyo bita ama proteine kikabamo uturemangingo cyangwa cells bega amaraso arimo ibintu byinshi intungamubiri zidutunga byose biri muri ayo maraso aya maraso rero niba ushaka kumenya amaraso ari mu mubiri wawe ugereranyije fata birindwi karindwi ku ijana by'ibiro byawe urahita umenya muri rusange uko amaraso yawe ufite yenda kungana ariko hari igihe umuntu arwara akaba yagira amaraso make cyangwa ibihe arimo akaba yagira amaraso make ariko karindwi ku ijana niyo maraso karindwi ku ijana by'ibiro byawe niyo maraso umuntu aba afite niba muri kureba kino gishushanyo muri kubona mu mutima iyi mitsi y'ubururu ni imitsi izana amaraso yanduye kuba ubururu ni amaraso yanduye akize cyane ku byo bita gaze carbonique wa mwuka mubi wa mwuka tuba dushaka gusohora tuvana mu mubiri noneho iyi mitsi y'umutuku nirimo amaraso arimo oxygene ese ayo maraso arimo oxygene aboneka ate niba mubibona amaraso araza yanduye akaza mu ruhande rw'iburyo iyo yinjiye mu ruhande rw'iburyo harimo ibyumba bibiri by'iburyo icyumba cya mbere n'icyumba cyo hasi cyo hejuru hari cyo hejuru atrium hari n'icyo hasi cyitwa ventricule ventricles rero ni kiriya cyo hasi kiza gusunika amaraso ni ukuvuga iyo amaraso mabi yinjiye akagera muri kiriya cyumba cyo hasi cy'iburyo agomba gusunikwa akajya mu bihaha aho ari buhure n'umwuka mwiza wa oxygene twahumetse waciye mu mazuru ukagera mu bihaha iyo bigeze rero hariya muri alveole cyangwa mu twumba duto turi mu bihaha niho dusanga za capillaries twavugaga aho amaraso aho oxygene ibisikanira na gaze carbonique muri utwo twumba duto rero two mu bihaha niho aya maraso amaraso meza abonekera noneho amaraso mabi oxygene mu maraso niho oxygene iva kubera tuba twayihumetse amaraso akabasha kwikura muri turiya twumba duto twa alveoli noneho akagaruka mu mutima nk'uko mubibona hano aha ari kugaruka mu mutima avuye mu bihaha noneho yayandi yageze yayandi wa mwuka wa gaze carbonique uvuye mu maraso mabi ugasohoka tukawusohora mu mazuru tukawusohora duhumeka noneho ya maraso rero meza abonetse niyo umutima uri busunike akajya gukwira umubiri wose ni ahantu hose mu gace kose k'umubiri ayo maraso akagerayo akageza oxygene bibusa ko 20% bya oxygene bikoreshwa n'ubwonko wende ikindi ntaberetse nuko iyo turi kuvuga tension cyangwa izi mbaraga zitsikamira iyi mijyana tuvugamo iyo hejuru tukavuga n'iyo hasi iyo hejuru rero ni iyi ngiyi igihe umutima uba uri gusunika igihe umutima uba uri gusunika muri kubona utwambi tuva mu mutima kiriya gihe umutima uri gusunika amaraso asohoka niho haba hari icyo twakwita urugero rwo hejuru rw'izo mbaraga zitsikamira imijyana ziyo pressure cyangwa blood pressure ariko igihe amaraso ari kwinjira nk'uko mubibona muri uru ruhande rw'ubururu iyo pressure cyangwa izo mbaraga zitsikamira imijyana niho ziba ziri hasi ariko igihe cyose amaraso ari gusohoka mu mutima yasohoka mu mutima ajya mu mubiri wose yasohoka mu mutima ajya mu bihaha icyo gihe cyose pressure cyangwa izo mbaraga zitsikamira imijyana ziba ziri hejuru
ikindi twavuga ni kuri iyi nyito amagambo dusaba mu zindi ndimi avuga arterial blood pressure cyangwa tension arterielle ibi aya yombi agaragaza imbaraga z'amaraso zitsikamira imyakura navuze imyakura ariko ntago ari imyakura ahubwo zitsikamira imijyana zisikamira arteries cyangwa artère iyo mitsi rero y'imijyana ivana amaraso mu mutima yakwirakwiza mu bice byose izo mbaraga zitsikamira nizo bita pressure cyangwa blood pressure niyo mpamvu rero muri iki kigisho nkuko mbibabwiye ntago tuzavuga ngo umuvuduko ukabije w'amaraso kuko ntabwo hano pressure ari umuvuduko ahubwo pressure ni izo mbaraga ziri gutsikamira imijyana none se izo mbaraga zikamira mijyana zikabije z'amaraso ni iki iyo ndwara twayisobanura dute ni uburwayi aho imbaraga z'amaraso zitsikamira iyi mijyana zihora ziri hejuru ntabwo bazagupima umunsi umwe ngo babone iyo hejuru pressure yo hejuru irenze ijana mirongo ine milimetero ijana mirongo ine za mercure ngo bavuge ngo ufite umuvuduko ukabije w'amaraso cyangwa ngo ufite imbaraga zikamira mijyana zikabije z'amaraso cyangwa ufite high blood pressure bagombye kuzongera nko gupima undi munsi kugira ngo babyemeze ariko niba ubibonye uyu munsi hita umenya uti byanze bikunze shobora kuba ndwaye ariko bigasaba ko bibanza kongera kwemezwa ikindi iriya yo hasi icyo gihe iri munsi y'ijana mirongo iri hejuru y'ijana mirongo ine niko tuvuga ko umuntu afite iyo ndwara iyo hasi rero iri hejuru ya mirongo icyenda nibwo tuvuga ko umuntu afite icyo kibazo niba mureba kuri iyi foto murabona ko mu mutima udafite ikibazo cy'izo mbaraga zikabije zisikamira imijyana amaraso atembera neza umutima ugatera nta kibazo ugasunika amaraso nta mbogamizi ariko iyo ufite icyo kibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso ibyo twita umuvuduko ukabije w'amaraso arizo mbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso umutima wohereza amaraso bitaruhanyije iyo nta tansiyo ufite ariko iyo ufite icyo kibazo biraruhanya cyane bisaba imbaraga noneho ugasanga n'umutima ubwawo urangiritse kiriya gice twabonye gisunika amaraso cy'ibumoso ugasanga cyabyimbye cyane ugasanga umuntu arwaye indwara nyinshi z'umutima n'ibindi bice byinshi tugiye kubona hari ubwoko bungahe se bw'izi mbaraga nsikamira mijyana cyangwa iyi ndwara y'imbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso cyangwa hypertension tuyigabanyamo ibice bibiri by'ingenzi igice cya mbere ni ya ndwara irwawe nibwa bwoko abantu benshi barwaye udashobora gusobanura ngo byaturutse he hari ibintu byinshi tuzi bituma ibyago byiyongera ariko ntushobora guhamya uti iyi yatewe n'iki ariyo bita essential hypertension cyangwa hypertension essentielle impamvu ziyitera ntabwo ziba zizwi hari n'igihe usanga mu muryango abantu mu muryango umuntu avukamo bakunze kuyirwara hari igihe imibereho wabayeho ibyurya imibereho ubaho ituma uyirwara ariko ugasanga 90% by'abantu barwaye iyi ndwara ya hypertension cyangwa y'imbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso ari iy'ubwoko bwa mbere bwa essential hypertension cyangwa iyo twakwita indwara y'imbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso y'ibanze ubwoko bwa kabiri ubw'iyi ndwara y'imbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso ziterwa n'impamvu zizwi arizo twita secondary hypertension ibyo turabibona hari indwara nyinshi zishobora gutuma umuntu agira iki kibazo turaza kuzibona ikindi twavuga ni ingero z'iyi ndwara ni ryari tuvuga ngo irakabije ni ryari tuvuga ngo umuntu ararwaye ni ryari tuvuga ngo ibipimo biri ku rugero rwiza niba mubibona hano iyo iri ku rugero rwiza iba
iri munsi ijana na makumyabiri kuyo hejuru cyangwa iri munsi ya mirongo ine kuri iriya twavuze yo hasi ariko biterwa wenda n'abantu bagenda babishyira mu ngero ku buryo butandukanye ariko niyo ugejeje ku ijana na makumyabiri n'icyenda tuvuga ko nta kibazo mu by'ukuri wari ufite ariko hagati y'ijana na mirongo itatu n'ijana na mirongo itatu n'icyenda tuvuga ko wenda kugira icyo kibazo cy'indwara ikabije y'imbaraga nsikamiramijyana zikabije z'amaraso cyangwa hypertension iyo biri mu ijana na mirongo itatu kuzamura turakubwira tuti itonde kuko ahantu uri kugana haragaragaza ko ari ku burwayi ariko nujya kureba nko muri Amerika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bo batangira kuvuga ko ufite iyi ndwara ufite ku ijana na mirongo itatu ariko mu by'ukuri dukurikije ubusobanuzi cyangwa inyito y'umuryango w'abibumbye yita ku buzima ni uguhera ku ijana na mirongo ine kuzamura nibwo dutangira kuvuga ko umuntu afite kino kibazo urwego rwa mbere rero ni ukuva ku ijana na mirongo ine ku mbaraga nsikamiramijyana zikabije z'amaraso zo hejuru ku ijana na mirongo ine kugera ku ijana na mirongo itanu n'icyenda cyangwa kuva kuri mirongo icyenda kugera kuri mirongo icyenda n'icyenda icyo gihe ni mu rwego rwa mbere ubuyirwaye aho tutavuga ngo birakabije cyane hari aho rero bitangira gukabya uri hejuru y'ijana na mirongo itandatu hejuru y'ijana na mirongo itandatu kugera ku ijana na mirongo icyenda na mirongo ine n'icyenda hejuru hejuru y'ijana kugeza ku ijana na cumi n'icyenda yo hasi icyo gihe rero tuvuga ko ufite ikibazo cy'iyo ndwara y'imbaraga nsikamiramijyana zikabije z'amaraso itangiye kuzamuka cyangwa yo mu rwego rwa kabiri ariko noneho hari igihe kiba ari ikibazo gikomeye ni ukuvuga igihe noneho byarenze ijana na mirongo inani hejuru cyangwa bikarenga ijana na makumyabiri hasi icyo gihe umuntu ashobora no guhita agira ikibazo gikomeye gishobora no kugira ingaruka zikomeye ku buzima bwe kitaba icyo kumwica kikaba cyamugira cyamuha ubumuga buhoraho ubwo rero ni ukwitonda cyane igihe ibipimo bigenda bizamuka abantu bakunda kugira iki kibazo rwose niba babahaye imiti mujye ntimukavuge ngo ndumva meze neza nta muti unywa ushobora gusiba kunywa umuti rimwe ukagira ikibazo kigukoraho ubuzima bwose ubwo rero ni ibintu byo kwitondera ku bantu bafite ino ndwara ese ihagaze gute ku isi abantu miliyari n'ibihumbi ijana na mirongo itatu bose bafite kino kibazo bamwe ntibabizi ariko umugabo umwe kuri bane ku isi abafite kino kibazo umugore umwe kuri batanu abafite kino kibazo abantu makumyabiri na babiri ku ijana muri rusange by'abantu bakuze bafite kino kibazo nk'uko umuryango w'abibumbye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ribivuga ariko se giterwa n'iki usanga abantu kera batarakundaga kugira kino kibazo mbahe nk'urugero mu gihumbi kimwe magana cyenda byari ku rugero rwa gatanu ku ijana gusa ahenshi ku isi yose wenda i Burayi no muri Amerika bari barateye imbere bari bageze kuri hagati ya gatanu kugeza ku icumi ariko uyu munsi bamaze kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kugera hagati ya mirongo itatu na mirongo ine by'abantu bafite iki kibazo cya hypertension cyangwa kiza imbaraga nsikamiramijyana zikabije z'amaraso harateganywa ko muri makumyabiri na gatanu mu bihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu abantu bazaba bageze kuri miliyari imwe n'igice bayirwaye ibi rero byatangajwe n'ikinyamakuru cyasohotse muri bibiri na cumi na kane icyo kinyamakuru cya siyanse cyakoze ku nyigo yitwa The Discovery of Hypertension ubushakashatsi bwari buyobowe na Richard G. Johnson na bagenzi be berekanye ko hateganywa ko mu bihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu abantu miliyari imwe n'igice ku isi bazaba bafite kino kibazo ni umwicanyi rero wa bucece kubera abenshi ntibabizi ujya kumva umuntu ngo yapfuye wenda yari afite icyo kibazo atabizi ibimenyetso bikunda kugaragara amazi yamaze kurenga inkombe ugasanga umutima watangiye kurwara za ndwara z'umutima zitandukanye twibutsa ko iyi ndwara
iyo tuvuze indwara z'umutima tuba tuvuga ubundi bwoko indwara zifata umutima hypertension ni kimwe mu bitera izo ndwara z'umutima kuko hari abantu benshi bakunda kuvuga ngo iyi ndwara hypertension ni indwara y'umutima bya bikora ku mutima ariko ni indwara y'urwungano nyamaraso ni indwara ishobora kwangiza umutima n'ibindi bice bindi ku bwonko cha gutera ibyo bita stroke cyangwa AVC ugasanga muzabibona nk'umuntu uri mu kagare nk'igice kibumoso cyose cyaragagaye kitakibasha kugira icyo cyikorera ugasanga cyangwa igice kiburyo cyangwa biterwa n'ahantu ubwonko bwafatiwe niba ari iburyo ubwo ni ukuvuga igice kibumoso kirangirika niba ari ibumoso ugasanga igice kiburyo cyangiritse hari n'igihe bifata impyiko hari igihe bifata amaso impyiko zikangirika abantu bakaba bakakoresha ya mashini ifasha kugira ngo ifasha gukora wa murimo w'impyiko ibyo bita hemodialysis iyo rero wageze kuri hemodialyse biba byatangiye kuba ikibazo ugasanga umuntu atangiye guhuma utabona neza ubona ibikezi kezi kugeza n'igihe ubutakibona hari ibintu byinshi iyo indwara ishobora kutugezaho bibi cyane ariko nuko twavuze ngo nta wabasha guhita avuga ati yatewe niki ariko hari ibintu ushobora kuvuga tuti ibi byongera ibyago byo kuba wayirwara icyame no kugira ibinure bikabije byamara mu maraso nuko uvuga abantu mukunda kurya ibikomoka ku matungo cyane abantu barya inyama cyane ambanywa amata cyane barya amagi cyane biri bikomoka ku nyamaswa ku matungo byongera ibi binure bibi bitera icyo kibazo indwara y'isukari cyangwa iyo bita diabete nayo iri mu byongera icyo kibazo akenshi ugasanga yangije impyiko yakwangiza impyiko na na kwa kunda amaraso atembera nabyo bigahita byangirika ikindi kubyimba gukabije kumukaya w'icyumba cy'umutima kibumoso wa wundi na kimwe naberetse gisunika amaraso ngo akwirakwire umubiri wose kiragera aho kikabyimba kikaba ikibazo gikomeye umubyibuho ukabije abantu bafite ibiro byinshi baba bafite ibyago byinshi byo kuba barwara iki kibazo iyi ndwara abantu banywa itabi amaraso agenda akaba nk'ikivuguto iyi myakura cyangwa iyi migarura iyi mitsi iyi mijyana igakomera imigarura igakomera ku buryo bitabasha gucamo gusunika ya maraso neza ugasanga yabaye ikivuguto byose itabi ni kimwe mu bintu bitera izi ndwara zitandukanye ari amakanseri ari izi zimbaraga zikabije zitsikamira imijyana ibyo byose itabi bifitemo uruhare runini cyane umuryango nk'uko nabibabwiye hari imiryango ikunda kugira icyo kibazo icyo gihe rero ntabwo bihagije kuvuga ngo navukiye muri uru ya muryango ushobora kuba ufite imbunda ariko nutayirashisha ntabwo izarasa nubwo irimo amasasu bika iyo mbunda kugeza ushaje itigeze irasa ni ukuvuga niba no mu babyeyi bawe mu bo mu vindi imwe bayirwaye ushobora kwitwara neza ntuyirware imirire tugomba kurya kwihata imirire ishingiye ku bimera nk'uko tubibona mu itangiriro rimwe umurongo wa 29 ya mirire Imana yahaye umuntu akiremwa abantu bageze mu zabukuru ya mitsi yasunikaga amaraso neza yacaga amaraso neza ita ibyo bita elasticity iratangira igakomera ikajya amaraso ntatembere neza ubwo rero ni imyaka uko tugenda dukura mu myaka tuba dukwiye kwitondera gufata neza ubugingo amagara yacu kurusha mbere kutubahiriza amategeko y'ubuzima ibi ni ibintu nabyo bikunda gutera icyo kibazo ubwo rero bavandimwe muri make ni ibyo nashaka kubabwira uyu munsi ubutaha muzabe hafi tuganire noneho ku kuntu twayivura ese ibimenyetso byayo ni ibihe ese iravurwa igakira ese imiti dukoresha uyu munsi itumarira iki ikibazo yadutera ni ikihe ese dukora iki kugira ngo tubeho ubuzima buzira izi mbaraga nsikamira mijyana zikabije z'amaraso ariyo bita hypertension twakora iki imana nidushoboza muzabe hafi ubutaha turebe icyo twakora kugira ngo twirinde iyi ndwara kandi kihutaho
inavurwe ikire Imana ibahe umugisha murakoze.